Yesu witwa rero James ati namaze kubona gapoze mu ishuri ndagiye nafata telefone nongera mvugisha afisa numva ubwuzu nundi buracyari bwa bundi tukomeza kuvugana neza na namusaba yuko yanyohereza amafoto atandukanye nari kuri Facebook kuri WhatsApp yanjye hanyuma arabikora mbona umukobwa ni type yanjye ntangira kumva nagiye mu rukundo nago byatinze rero bapanze umuhuro nyuma y'icyumweru kimwe gusa bamenyanye barahura bamaze guhura rero umusore aradamarara arapfa yanga n'amagambo ye yakoresheje ati nkibona uyu mukobwa naramuhobeye ndicara ndamwitegereza cyane nkajya numva ibyunzwe mu biganza nkumva umutima uratera cyane umva ndamutinye byahatari umva mfite icyo nshaka kuvuga ariko nkibaza nti ese nicyo gihe cyo kubwira uyu mukobwa yuko naniwe gukomeza ndara majoro umutekereza naniwe gukomeza ntekereza njyenyine naniwe gukunda ndambiwe kumukunda njyenyine nta kintu abiziho ariko rero ngo James yagakomeza yibaza ati se cyaba aricyo gihe cyangwa se naba mpubutse give me some love let me be your daddy yo nako bisabe kungoyo I have ati rero muri ako kanya nta kindi cyabaye ahubwo natumije utwo kwiyakira bamuha icyayi gisanzwe hanyuma nanjye ndifatanumiza agafanta ngo ngubwo rero ibiganiro byacu birakomeza ati nakubeshye mu nyandiko ye ati nakubeshye njyewe natandukanye n'uyu mukobwa sasaba z'ijoro twahuye samunani twahuye saa kumi n'ebyiri z'umugoroba James rero we iyi nkuru ayivuga neza nk'umuntu yicayemo n'aka kanya arakubwira ati njyewe mu by'ukuri ntago namenye uburyo umuriro unzamutsemo uburyo mpise nsazwa n'umukobwa duhuye bwa mbere ntaramenye wabo ntaramenya imico ye ntaramenya uwo ari we byimbitse ariko nkahita njya mu rukundo ati ntabwo iryo joro byankundiye kumubwira ko mukunda ariko already we yari yamaze kubibona ati rero ikintu cyankomezaga nuko nabonaga buri step njyandana n'uwo mukobwa icyo namusabagaho igitekerezo yarakimaga ati icyo navugaga wabonaga ashishikariye kucyumva ati ibyo ngibyo rero byaranshunshumukanye binjyana in deep mu rukundo nisanga nakunze umukobwa ahubwo rero nsigarandwana no gushaka inzira nabinyuzamo ngo norosore wabyukaga Yeah, ladies and gentlemen, ibi ngibi rero bikaba bibaho ariko bihira bakeya kubera yuko uyu munsi social media imbuga zabaye imbuga zuzuye abaskama zize abakobwa baraskama abahungu baraskama baraskana ewan nukwibaza se who's better ninde twakomezanya nizere nde niringire nde mbikore gute thank you so much ladies and gentlemen ngendaza mu kanya gato yadukomeza nindi episode cyangwa se dukomeza za ikiganiro muri rusange Bosco Butura stay in touch